Jyewe nitwa Peace Kinani nkaba nubatse nkaba mfite umwana umwe nkaba ndi n'umukozi muri School of Public Health. Peace wa mbere yuko nza muri Cinefarm yari Peace ufite yes kumva ko kuko hari naje mo nanditse filme imwe ivuga ku mugore w'umutima ariko navuga ko uburyo nabwanditse ntabwo bwari buri professionnel kuko naricaye ndandika gusa ndahurutura ibintu biri aho ngaho bidafite aho bitangiye ariko icyo nashimye nuko Peace wa nyuma muri Cinefarm nuko namenye ko filme igira structure hari ukuntu babanza n'ukuntu biba bigomba kurangira ibyo ni ibintu navuga ngo nigiye muri ano mahugurwa bivuga ngo byanze bikunze ba Peace baratandukanye uretse ko Peace atahindutse sinahindutse cyane kuko uwo mutima nari ngufite no kugira ngo nze no muri Cinefarm nuko numvaga hari ikintu hari ubumenyi shaka kugira niyo mpamvu naje rero muri Cinefarm kugira ngo ndushirizeho gukora ama workshop baduteguriye noneho kugira ngo ndusheho noneho kubikora ku buryo buri professionnel atari rupigapiga ibintu biri aho ngaho gucyo gusa. Tubona ngera giriho irahari ngera giriho avuga ngo amafaranga si kibazo urugendo bajyane ya kabiri ko uri bwandure ahita cyane ama bon manier niko ti yaraguhaye wicaye ibyo byose biguhaye. Amafaranga watanze ngukuremo inda ikaba yari guhitanye mukobwa ntihagire uhinyura ubusore bwawe ariko ubikitegererezo mu ngeso zawe mu ngeso zawe mu ngeso zawe.